gato ntabwo biba birangiye. Ivuga ubutumwa ku isonga ni igihe cy'isarura, ariko ntihari igihe cy'isarura itegure ko amazi agomba kurenga inkombe. Mwami Imana yera ikiranuka, umubyeyi wacu dukunda, turagushimye turaguhimbaje cyane ko tubereye Imana, izina rye rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko wongeye kuduha amahirwe yo kwiga ibi byigisho bivuga Imana ya Eliya ajya mu ijuru. Nuko Mwami Imana yacu turagusaba kugira ngo bari natwe, utwishe kugira umwiteguro ukwiriye kugira ngo natwe tube abambikwa imbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya, mu izina rya Yesu. Bavandimwe mukurikije ijambo ry'Imana, tugiye gukomeza ibyigisho byacu bitwereka urugendo rwa Eliya ajya mu ijuru, kugira ngo bitwiteguze kugaruka kwa Yesu, twitegure guhabwa imbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya. Kandi nk'uko twabonye Eliya byamusabye kubanza kunyura i Beteli, buri wese ndabinginga kugira ngo yongere yisuzume amenye niba urugendo kuko yararukoze. Aho umuntu ahurira na Yesu, utarahuye na Yesu ntabwo azarijyamo, ntabwo azazamuka iki kirere. Kandi uwahuye na Yesu akamubabarira ibyaha bye bigatwikirwa, igihe cyose atarazenguruka Yeriko, igihe cyose atarafata umwanya ngo aririre kenshi, apfukame kenshi arire ku birenge bya Yesu, ibihome byose by'ishidikanyamana nk'iby'Yeriko birimburwe, biritagurike. Abagabo n'abagore b'Abafilisitiya, b'Abanyakananikazi, Abahivi, ingeso zose z'iby'isi muri we zitagurike, zitsembeshwe inkota y'ijambo ry'Imana. Uwo bitagenda gutyo wese ntabwo azabasha kuzamuka iki kirere, Tugiye gukomeza noneho turebe mbese Eliya avuye Yeriko byibuze bwahise azamuka mu ijuru. Twabonye ko yaravuze ngo agiye kujya mu ijuru, ariko kugira ngo azamuke aramanuka ajya i Beteli. Ageze i Beteli ntiyahita azamuka ngo ajye mu ijuru, ahubwo amusaba kunyura ni Yeriko. Ageze i Yeriko ntabwo yahise azamuka ngo ajye mu ijuru, ahubwo hari ijambo ry'Imana ritubwira. Icya kabiri cy'Abami igice cya 2 umurongo wa 6 ngo Eliya arongera aramubwira ati, ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye kuri Yorodani. Naramusubiza ati, nkura y'Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko bombi barajyana. Ntabwo ahise azamuka ngo ajye mu ijuru, ahubwo birasaba ko ajya anyura kuri Yorodani. Abantu banyuze mu minsi y'ubwoko bw'Imana, abanyuze i Beteli bagahura na Kristo, bakisegura ryabuye, amavunane yose agashira, bakabona amahoro yo mu mutima, bagahabwa amasezerano y'Imana, bagakirana n'Imana, amasezerano agasorezwa muri bo, kandi bakazenguruka no kwizera Yeriko, kugeza ubwo ibihome byose by'ishidikanyamana no kurwanya Imana byose biritagurika muri bo. Byange bikunde bagomba kunyura kuri Yorodani, bagomba kugerezwa kuri Yorodani. Yorodani ishushanya ikigeragezo cya nyuma ubwoko bw'Imana bugomba kunyuzwamo kugira ngo buhamye ko bukunze Imana kuruta urupfu. Ikigeragezo cya nyuma kizagera ku isi yose, gihatira abantu gusenga Imana cyangwa se kuva ku Mana, aho inkota zaba zigeramiye ubwoko bw'Imana. Abatemera kujya mu ruhande rw'isi bakaba hari itegeko rihari ryo kugira ngo batsembwe mu isi, ngiyo Yorodani itegereje ubwoko bw'Imana. Iyi ngiyi abantu batigeze banyura i Beteli, abantu batigeze bazenguruka Yeriko, ntabwo ibareba. Kubera iki? Hano hari igihamya. Soma umurongo wa 7 wumve ngo, maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi Eliya na Elisa, bo banyuze i Beteli, banyuze i Yeriko,
ariko ngo bakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50. aba bana b'abahanuzi 50 ntabwo tubabona i Yeriko, ntabwo tubabona i Beteli mba niho hantu hakomeye aho umuntu aherwa urwandiko rw'inzira, rwa rundi nta bwenge yabuze, ntabwo yigeze guhura na Yesu ngo amubabarire ibyaha by'icyaremwe gishya. aba bana b'abahanuzi ntabwo bigeze bagera i Beteli, nuko ngo bakurikira Eliya na Elisa, baragenda bahagarara kure aho babitegeye, ntabwo babasha kwegerana nabo kuko ntabwo ari ubwoko bumwe. bahagarara kure aho babitegeye, ariko ubwabo Eliya na Elisa bombi bageze kuri Yorodani barahagarara, abandi bahagaze kure. utanyuze i Beteli azahagarara kure, ntabwo abasha kwegera Yorodani. ariko uwanyuzeyo ndetse Yeriko ikaba yararitaguritse imbere ye, wabasha kuririmba ngo Yorodani isumira hose ariko ntinyuka kuyambuka. nuko Eliya yenda umwitero we arawuzinga gukubita amazi yigabanyamo kabiri. ndashaka ko tugaruka kuri ijambo ryo kwigabanyamo kw'amazi. amazi yigabanyamo kabiri, amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo, bombi bambukira humutse, bombi bambukira humutse. nujya gusoma neza ku murongo imirongo ikurikiyeho, biragaragara yuko icyakurikiyeho nuko noneho Eliya yagiye mu ijuru. umurongo wa 11 ngo bakigenda baganira, haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya. nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa bibonye arataka ati, data data, wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi. nuko ntiyongera kumubona ukundi. Eliya ajyanwa mu ijuru, ariko byasabye ko anyura i Beteli, byasabye ko anyura i Yeriko, byasabye yuko yambuka Yorodani. tuti muvandimwe, ahangaha nahakomeye. iki gihagazo kirindira ubwoko bw'Imana, ntawe uzarigiramo atakinyuzemo. umva uko ijambo ry'Imana rivuga. nambara ikomeye page 435 haranditse ngo igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere, kidusaba kugira kwizera gushobora kwihanganira intege nke, kuzarira n'inzara, kwizera kutazacogora nubwo hazi ibigeragezo biteye ubwoba. iki gihe kirindira ubwoko bw'Imana. abanyuze i Beteli kandi Yeriko ikaba yaritaguritse, barasabwa bazanyura kuri Yorodani byanga bikunde, nta nzira y'ubusamo yindi hari, bizasaba ko banyurayo. hari ikintu gitangaje, nuko Elisa nawe kuko anyuze ahantu hose, iyi mbaraga yari yarayihawe. umva uko ijambo ry'Imana rivuga ngo maze afata umwambaro we awutanyuramo kabiri, atoragura umwitero Eliya ataye asubirayo. ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara, yenda wa mwitero Eliya ataye awukubita amazi, aravuga ati, Uwiteka Imana ya Eliya irihe? amaze gukubita amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo. Elisa aherako arambuka. Elisa nawe imbaraga yarayihawe, ariko ntabwo iboneka ku muntu utaranyuze i Beteli, ntabwo iboneka ku muntu utaranyuze i Yeriko, cyangwa ngo yaranyuze atambuke inkike zigihagaze, ntabwo azabona aho anyura. hari ijambo rikomeye bavuzemo hano. Elisa kugira ngo abone imbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya, ntabwo byapfuye kuza ngo bimwimadikeho. byamusabye yuko anyura i Beteli, byamusabye ko anyura Yeriko, ariko si icyo gusa, byanamusabye gufata umwambaro we awutanyaguramo kabiri. umwambaro imico, umwambaro uvuga imico ye isanzwe awutanyaguramo kabiri. nuko noneho atora umwambaro wa Eliya. ushaka gutora umwambaro wa Eliya, ushaka kwambikwa imbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya, birasaba ko atanyagura umwambaro we wa mbere. birasaba yuko imico ya kera ishyirwa ku ruhande. umva ukuntu Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 4.
umurongo wa 20 ngo ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo, niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Yesu, bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera, wa mwambaro wa kera, ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu, mukambara umuntu mushya waremeye byo gukiranuka. Bisaba kwiyambura umwambaro wa kera ukawutanyaguzamo kabiri. Ntabwo ari umwambaro usanzwe, ahubwo Yoweli yaranditse ngo, Yoweli igice cya 2 umurongo wa 12 ngo Uwiteka aravuga ati ariko nubu nimungarukire n'imitima yanyu yose, mwiyirize ubusa, murire, muboroge, imitima yanyu bari mutanyura, mureke imyenda yanyu, muhindukire Uwiteka Imana yanyu, kuko igira impuhwe, yuzuye n'imbabazi, ntihutira kurakara, ahubwo ihorana ibambe ryinshi, kandi yitangira kuzana ikibi. Ibi birasaba yuko abantu bafata umwanya bakajya imbere y'Imana, bakayiyegura n'imitima yose, umutima wose, mukiriza ubusa, ukayiririra, ukaboroga, ugatanyagura umutima wawe, umutima umenetse. Niwo usabwa. Yorodani zatandukana. Yorodani ndashaka kugira ngo tuyivugeho dusoze. Yorodani kugira ngo tusobanukirwe ijambo, reka turebe Yorodani itandukana bwa mbere yatandukaniye hehe. Turebe muri Yosuwa igice cya 3 umurongo wa 14. Amazi ya Yorodani atandukana. Ngo nuko abantu bava mu mahema yabo bakurikira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano kugira ngo bambukane. Nuko abatambyi bahetse isanduku bageze kuri Yorodani, ibirenge byabo bigeze mu mazi, kandi igihe cy'isarura amazi ya Yorodani arenga inkombe. Amazi yo haruguru arahagarara, yikubira ku mudugudu witwa Adamu, hateganye n'i Saretani, kuri aho bashakaga kwambukira, kandi hepfo atembera mu nyanja yitwa Araba, ariyo nyanja y'umunyu, arashira. Nuko abantu barambuka. Yorodani itandukana bwa mbere hari ibintu bikomeye twigiramo, kandi ibi ngibi biratubashisha kumva neza ibya Yorodani iri imbere yacu. Uzabasha kuyambuka ntabwo bisaba gusa ko yaranyuze i Beteli, oya. Ngo abatanye isanduku y'isezerano, ngo bageze kuri Yorodani, ibirenge byabo bigeze mu mazi, mu bigeragezo. Kandi mu gihe cy'isarura amazi ya Yorodani arenga inkombe. Igihe cy'isarura tuvuga ngo ivuga ubutumwa ku isonga ngo ni igihe cy'isarura. Mu gihe cy'isarura twabivuze tutazi ko ibigeragezo bizaza ngo bigerewe nkaho twabibonye, ariko ijambo ry'Imana ntirihinduka ntiribeshya. Mu gihe cy'isarura amazi arenga inkombe. Mu gihe cy'isarura ibigeragezo biraza bikageraho abantu batakibasha kubyihanganira. Mu gihe cy'isarura ivuga ubutumwa ku isonga ni igihe cy'isarura, ariko no ari igihe cy'isarura itegure ko amazi agomba kurenga inkombe. Byavugwaga abantu batazi yuko ibintu bigiye guhinduka bikamera nk'uko twabibonye, aho insengero zifungwa, aho ababwiriza bacecekeshwa, aho koloniza abantu bakaba mu rugo, isi yose bakaba bambaye agapfukamunwa ku isi yose. Ni igihe cy'isarura amazi arenga inkombe, n'abayobozi b'isi bikabarenga bikabashobera, bakarara amajoro bicaye bibaza icyakorwa. Igihe cy'isarura amazi arenga inkombe. Nuko ngo amazi yo haruguru arahagarara, yikubira ku mudugudu witwa Adamu, hateganye n'i Saretani. Nuko ngo kandi hepfo atembera mu nyanja yitwa Araba, ariyo nyanja y'umunyu, arashira. Aha hantu harimo icyigisho gikomeye cyane. Umuntu wese wibwira ko ashaka kujya mu ijuru akeneye gusobanukirwa, kuko amazi agomba gutandukana. Iyo dusomye mu Byahishuwe 17 umurongo wa 15 hari amagambo agaragaza yuko amazi avuga abantu benshi. Abantu bagomba gutandukana, bakabamwe imigabane ibiri gusa.
imigabane ibiri gusa. Amazi yo haruguru arahagarara yikubira ku mudugudu witwa Adamu. Ibi biratangaje. Uyu mudugudu ntabwo wiswa Adamu kubw'impanuka. Imana yari izi yuko hari icyigisho kiri abantu mu minsi y'imperuka bagomba kuzigiramo gikomeye, yuko amazi agomba kwikubira ku mudugudu witwa Adamu. Kandi ntabwo ari amazi abonetse yose, ahubwo nayo haruguru. Nayo haruguru. Ibi bishatse kuvuga iki? Kugira ngo tubisobanukirwe, reka twongere tugaruke kuri iri zina Adamu. Adamu. Ubundi Bibiliya ivuga abadamu babiri. Bibiliya ivuga abadamu babiri. Kugira ngo tubyume, reka dusome urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, igice cyaho cya 15. Umurongo wa 45. Haranditse ngo uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ari wa Adamu yabaye ubugingo buzima, naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo. Adamu wa mbere wo dukomokaho twese, Bibiliya iratubwira mu Itangiriro 2:7 ngo Imana impumekera umwuka w'ubugingo, umwuka wayo mu mazuru ngo ahinduka ubugingo buzima. Adamu wa mbere yabaye ubugingo buzima. Ariko hano Pawulo arandika ngo Adamu wa kabiri we yabaye umwuka utanga ubugingo. Wakwibaza ngo ese kuki ahindutse umwuka utanga ubugingo? Agiye kubuha nde? Agiye kubuha Adamu wa mbere, kuko Adamu wa mbere nubwo yabaye ubugingo buzima, igihe cyageze akora icyaha. Kandi Bibiliya iravuga ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Igihe cyarageze Adamu akora icyaha, nuko ntiyabakiri ubugingo buzima, ahubwo ahinduka ubugingo bupfa. Rero Adamu wa kabiri ari we Kristo araza ahinduka umwuka utanga ubugingo. Ikibazo ni iki ngiki, ngo amazi ya Yorodani atandukana, ngo amazi yo haruguru yikubiye ku mudugudu witwa Adamu. Mbese ni uwuhe mudugudu? Na Adamu uwuhe? Na Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri. Na Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri. Kugira ngo ubyumve neza, twasomye ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Nibwo buzapfa. Kandi ngo amazi y'epfo ngo aratemba, atembera mu nyanja ya Araba, ari nayo yitwa inyanja y'umunyu. Iyi nyanja ndagira ngo tuyigaruke tubyumve neza. Muri Bibiliya yose iyi nyanja igira amazina abiri, yitwa inyanja ya Araba cyangwa ikitwa inyanja y'umunyu. Ariko abize ubumenyi bw'isi, geography, bazi ko iyi nyanja igira amazina atatu. Yitwa inyanja ya Araba, yitwa inyanja y'umunyu, ariko ifite n'indi zina yitwa inyanja ipfuye, Dead Sea, Mer Morte, inyanja ipfuye. Adamu wa mbere yari ubugingo buzima, ariko akoze icyaha ahinduka ubugingo bupfuye. None ikibazo, amazi y'epfo ngo atembera mu nyanja ya Araba, ariyo yitwa inyanja ipfuye. Aya ruguru yikubira ku mudugudu witwa Adamu. Ikibazo, yikubiye kuri Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri. Twibukiranye yuko amazi ashushanya abantu, nkuko bigaragara mu Byahishuwe 14:15. Nukuvuga iki? Ntagara Adamu wa mbere ngo n'uwa kabiri. N'abantu bikubira kuri Adamu wa kabiri, kuri Kristo, bakamwikubiraho, bakamwihambiraho, bakiyomatanya nawe, bakamwigundikaho kugeza ubwo bagenda bakaba nk'agati gakubiranye, bakagenda kabisanga n'ingoyi na Kristo, bakaba umwe na Yesu, kugeza ubwo bagira gutekereza nk'ukwe. Eko wumve ndirijamwe na amazi ya ruguru. N'abantu bahoza imitima kubiri hejuru mu ijuru, mvuko handitswe mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 2. Kamera ku wa mbere ngo nuko niba mwarazuranywe na Kristo, mujya mushaka ibiri hejuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Ngo mujye mwoza imitima kubiri hejuru mu ijuru, kuko atari kubiri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarashanywe na Kristo mu Mana. N'abantu bigundika kuri Kristo bahora batekereza ibyo mu ijuru, ntago bafite gakondo mu isi. N'abantu bahora bifuza gakondo yindi yo mu ijuru.
hari indirimbo nkunda umwanditsi wayo yavuze amagambo akomeye, ni indirimbo ya 47 iravuga ngo mpagaze ku nkengero ya Yorodani nubura amaso. N'abantu bubura amaso, ntago ari abantu bubitse amaso mu isi. Umara abantu bubitse amaso mu isi babone basiga, barasiganwa n'isi aho gusiganwa n'ubugingo n'iherezo ryabo. Rero amazi ya ruguru ashushanya abantu babana n'Imana, ntago ari ko barageze Yeriko gusa, ahubwo ntago ari ko barageze i Beteli gusa, ahubwo babana n'Imana bakayihambiraho, bakubura amaso, bagatumbira Yesu aho ari mu ijuru, maze bakarangamira igihugu cyiza cy'Ikanani, bakavuga ngo ni nk'ibyanjye biri, ubutunzi bwabo buri mu ijuru, ngo ni igihugu cyiza cy'amahoro. Hakurya ku nkengero haratoshye, tuzavugira indirimbo ya Mose, indirimbo yo kunesha, ngo hakurya muri ibyo bibaya, umva ni ahantu bifuza, ni ahantu bahora bareba, ni ahantu bahanze amaso, ngo hahora umucyo iteka, ngo Yesu Kristo niwe uzahabera umucyo ahakura ijoro. Nuko bakagira icyifuzo gitsika imitima yabo, aho heza nzahagera ryari ngo mpabe mpiriwe, nzahagera ryari koko. Bahora bifuza kugaruka kwa Yesu, kandi icyo cyifuzo cyabo nicyo gitebutsa kugaruka kwa Yesu. Baramwifuza, baramukumbuye. Yesu nawe akari icyo cyifuza kumva, nawe arifuza kugaruka. Nzareba data mu maso ryari ngo nduhukire ibwami bwe. Nuko uko bashobora kubana n'Imana, uko bashobora gutumbira Kristo, uko bashobora kugoza amaso ku birerero mu ijuru, niko Imana ibagendera ikabavubira imigisha yayo y'imvura y'itumba, y'umwuka wa Eliya, y'umwuka w'Imana wera. Nuko bakanezerwa, bakagira amahoro, bakumva ibyishimo mu mitima yabo, maze akariba ati mfite ibyishimo mu mutima wanjye, mfite ibyishimo Imana yanejeje. Ariko nubwo Imana ibanezeza, nubwo afite ibyishimo, akongera ati ariko nubwo bifite, ntabwo nshaka kugumina hamwe isi. Mwirisanga Yorodani irasuma, kandi irasumira impande zose, amazi yarenze inkombe. Yorodani ariko nubwo isuma, mfite ibyishimo mu mutima wanjye, bituma ntinyuka kuyambuka. Ngaya amazi ya ruguru, nguweri ugomba kujya mu ijuru. Muvandimwe, igihe dusohoyemo ni igihe Yesu agiye guhaguruka ku ntebe y'imbabazi, kandi nahaguruka ku ntebe y'imbabazi abantu b'Imana bazasigara mu isi badafite umuhuza. Cyo gituma iki ni cyo gihe cyo kwitoza. Uko inyandiko ivuga, nambara ikomeye page 306, handitse amagambo avuga ngo abazaba bakiri ku isi ubwo Kristo azahagarika kuvugana abanyabyaha mu buturo bwo mu ijuru, bazaba bagomba guhagarara imbere y'Imana yera badafite ubahuza nayo. Amakanzu yabo agomba kuba azira kubaho ikizinga, imico yabo igomba kuba yejejweho icyaha n'amaraso y'Umukiza yasheshwe. Kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora, bagomba kuba banesha mu ntambara barwana n'ikibi, mu gihe urubanza rugenzura rugikomeza gukorwa mu ijuru, kandi ibyaha by'abanyabyaha bihana bikaba biri gukurwa mu buturo bwera. Ntabwo biri gutwikirwa, birakurwaho, bikaba biri gukurwa mu buturo bwera. Bagomba kubaho umurimo udasanzwe wo kwezwa no kuzinukwa icyaha mu bana b'Imana bakiri ku isi. Hepfo baravuga ngo igihe uyu murimo uzaba urangiye, none abayoboke ba Kristo bazabiteguye kuza kwe. Inshuti muvandimwe, mbese ntabwo waharanira kubana n'Imana ugashaka uyu mwiteguro ukwiriye? Umva uko ijambo ry'Imana rivuga. Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, igihame cya 383, ni kuri page 190, haranditse ngo urugero rw'umwuka wera tuzahabwa ruzaba rungana n'urwo tuwifuzaho, ndetse n'urwo kwizera kwacu, ndetse runangana n'uburyo tuzakoresha umucyo n'ubumenyi tuzahabwa. Ngo ntabwo turifuza bihagije gutitiriza Uwiteka dukoresheje amasengesho yacu no kumusaba ngo aduhe impano y'umwuka wera. Uwiteka yifuza ko twamubuza amahwemo kuri iyo ngingo yo kumusaba umwuka wera. Yifuza ko twamubuza amahwemo, yifuza ko twagotesha intebe y'ubwami amasengesho yacu. Reka Imana idufashe ngo
iyi mbaraga n'umwuka nk'ibya Eliya tubiharanire, tubishake. Ntabwo bizaza ngo byikubite ku bantu, ahubwo ni ibyaba biharanira. Ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwari zibugishamo imbaraga. Imana tugirire neza mu izina rya Yesu. Kadusenge. Mwami Imana yera, turagushimye turaguhimbaje ko tubereye Imana, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye amagambo utwigishije akomeye, kandi turifuza kuba mu ruhande rwawe. Ntabwo twifuza kuba mu mazi nk'amazi y'epfo atemba agashira nta bugingo, ahubwo twifuza kuba nka ya ruguru ye, kubera kuri Kristo akamwihambiraho, tugahoza imitima kubiri hejuru mu ijuru, tukabana nawe kugeza ubwo ubugingo bwawe butembera muri twe. Nuko bidushoboze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Iyo umuntu ahuye na Kristo ntabwo yabirangiye. Ivuga ubutumwa ku isonga ni igihe cy'isarura, ariko ntari igihe cy'isarura. Itegure ko amazi agomba kurenga inkombe.